reka ngusuhuze kandi nkwifuriza ibihe byiza wowe uteze amatwi Radio Rwanda. Ubu twinjiye mu mwanya w'ikiganiro Papa's Rwanda mutegurirwa n'umuryango Papa's Rwanda. Ni ikiganiro mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye Umwiza Morning. Nizere ko nawe ukurikiye ikiganiro hirya no hino ku isi ndetse na hano mu Rwanda umerewe neza cyane. Ushobora no kunyarukira kuri Facebook page ya Papa's Rwanda ukatubwira uko umerewe, ukatubwira uko waramutse, ukatubwira uko utekereza cyangwa se ibitekerezo byawe. No kuri YouTube channel wadusangaho, aho hose ni Papa's Rwanda, Instagram ni Papa's Rwanda, Twitter ni Papa's Rwanda. Reka twizere yuko turi bukomeze kubana gatano kuri gatano. Uyu munsi rero ntago ndigegene muri studio, dufite abatumirwa bacu uyu munsi bagiye kudufasha gusobanukirwa uburyo dushobora kurwanya ibiyobyabwenge ndetse n'uburyo bwo kudufasha gusobanukirwa inzira zo gukira. Reka duhera hangaha. Murakoze cyane. Amazina ni Dusengimana Pacifique. Yego. Nkaba mpagarariye umuryango witwa Pharmacist Compassion Rwanda. Yego. Intego zacu ni ukuzahura imibereho myiza y'abaturage mu buryo bwose. Pacifique, urakoze cyane twakubakiriye muri studio za Radio Rwanda. Urakoze cyane. Nitwa Frida Ingabire, nanjye nkorana na Pacifique muri uyu muryango. Yego. Dukora ibijyanye no gufasha abantu kumera neza mu mubiri, mu mitekerereze ndetse no mu mwuka. Murakoze cyane. Wowe iyo bavuze ibiyobyabwenge wakumva cyangwa se nuwe usobanura ushaka guheza ibiyobyabwenge? Ikiyobyabwenge ni ikintu cyose umuntu ashobora gukoresha cyangwa se gufata kikamuhindurira uburyo bw'imitekerereze, uburyo bw'imikorere n'uburyo bw'imyumvire. Noneho akagira ishusho y'uburyo afatamo ibintu bisanzwe, akagira ubundi buryo abibona mu yindi shusho itandukanye niyo yagakwiye kubaho. Niyo mpamvu akita ikiyobyabwenge. Iyo bavuze ibiyobyabwenge bumva iki? Ibiyobyabwenge urabyumva nayo ni ibintu biyobya ubwenge. Ubwenge ntibukore neza nk'uko bwakagombye gukora. Iri jambo ririsobanura tutiriwe turivugaho amagambo menshi ndetse nitujya muri detail, naho ibiyobyabwenge ni ikintu kiyobya ubwenge gukora nk'uko Imana yakiremeye gukora. Ese iyo umuntu akoresha ibiyobyabwenge ni izihe ngaruka ashobora guhura nazo? Ikiyobyabwenge umuntu akinywa, ubwa mbere bitangira asa nk'agerageza cyangwa se ashaka kumva uko bimera. Amatsiko. Afite amatsiko. Numva uko bimera. Inshuro ya mbere ihita bakomereza mu gushaka kongera kugerageza. Mu kugerageza bigatuma atangira kubyishimira. Muri kwa kubyishimira ubwonko bugatangira kugenda bucurama. Hari umuntu wese mu buzima bwe akenera ibyishimo no kumva amerewe neza. Noneho ubwonko bugatangira gucurama, kwa kundi umubiri waremwe gusora imisemburo imutera ibyishimo igatangira gusohoka gake cyangwa se ikagera nayo gacece. Kubera ko ubwenge bwayobye hari ikindi kizana ibyishimo. Noneho rero cya kiyobyabwenge kikaba ari cyo ubwonko bwumva. Kwa kundi umubiri waremwe kumva sensations, sinzi kurya nazita mu Kinyarwanda, ibyiyumviro kugira ngo bisembure gusohoka kw'iyo misemburo bigaceceka. Noneho utakinywa kwa kumera neza ntukubone, bigatuma ukomeza kugifata kugifata rero niho bizaho bigatera ububata cyangwa se addiction. Yego. Addiction none irarenga hakaba ikintu bita dependence mu ndimi z'amahanga. Iyo dependence none ko igeze kuri urwo rwego nta kintu kiba kibasha no gukora. Nimba agiye mu kazi uri umunyamakuru utafashe ku kamogi ujya kuri mikoro ukavuga bikanga. Ijwi rikanga kuza. Nimba sukora mu kazi gasanzwe utaba wagafashe ntibikunde, utabanyweye ku kayoga ntibikunde. Ndetse araho birengaho bitewe n'ubwoko bw'iyobyabwenge bafata, agatangira kugira ibimenyetso bikomeye cyane. Ataba yakanyweye akagira ibyo bita withdrawal symptoms. Akamera nabi, agatitira, akaruka. Hari n'abagera ku rwego rw'uko bahitwa bakamera nabi ku rwego rw'uko ashobora no kubura ubuzima. Ngayo nguko rero ububi bw'ibiyobyabwenge. Saho rero birangirira. Bigarukira. Byafekta bifata n'umubiri biologicoma umubiri uteye. Bikaba byagutera indwara nyinshi, kuko indwara nyinshi tubona
cyane cyane ziriya zitwa non communicable diseases ziriya zitandura, indwara z'umutima, indwara z'ibihaha, depression, anxiety, zikwica wowe wenyine utasangira n'undi muntu, ubuhumekero. Usanga nyinshi ziva mu gukoresha ku biyobyabwenge, amakanseri y'uburyo bwinshi zirakwangiza rwose, ku buryo umuntu ufata ibiyobyabwenge icyizere cy'ubuzima cye kiragabanyuka cyane ku buryo ari umuntu noneho kugira ngo ari umuntu uteye amizero y'ejo hazaza cyangwa se uzana igisubizo, ahubwo ahinduka ikibazo. Wenda naha mugenzi wanjye ikibi cy'ibiyobyabwenge nubwo abantu benshi baba batabisobanukiwe, buriya complications zayo cyangwa ingaruka zayo zikomeye zishobora no kugeza ku rupfu, kandi byaratangiye ari ibintu byoroshye. Ikintu gitangaje nuko nk'ubu Pacifique abaye ari addicted wenda nko ku itabi, twaba twicaye hano turi kuganira ukabona arasohotse agiye kuko kunywa itabi, kubera ko kwa kundi ubwonko bwarwaye bwagize ikibazo. Igihe cyose yango tugiye muri anatomy y'ubwonko hari igice kimwe cy'ubwonko kikwibutsa bya byiyumviro byiza wagize, ku buryo uwo mwanya uhita ubura amahoro ugasohoka ukajya kubikora. So ni ikiyobyabwenge ni ikintu kibi, kandi ngira ngo abantu bakeneye gusobanukirwa ko ari indwara. Ni indwara, ntabwo ari ibintu, ntabwo ari amahitamo. Ntabwo hari igihe tureba abantu banywa ibiyobyabwenge tukabacira urubanza, tukabanga, tukabaterera iriya, tukabavuma, kubera ko bisa nk'aho ari choice, bisa nk'aho ari amahitamo yabo, kandi ni indwara scientifically, ni indwara ahubwo mbi cyane. Usibye n'ibibazo byo kuvuga ngo ni agahinda gakabije, ngo ni anxiety cyangwa se na stress, zigeza no ku ndwara z'imitima, zigeza ku ndwara zindi zose zishobora gutuma umuntu ubuzima bwe burangirira mu bibazo. Ndetse n'abagukomokaho baba bari ku mahirwe menshi y'uko bashobora kugira icyo kibazo cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Yego, wowe uduteze amatwi nonaha ndagira ngo nkwibutse yuko uteze amatwi ikiganiro Papa's Rwanda kuri Radio Rwanda. Ahangaha tukaba turi kumwe n'abatumirwa bacu, bakaba barimo kudusobanurira byinshi ku byerekeranye n'ingaruka zo gukoresha ibiyobyabwenge. Reka dusobanurire abantu ni izihe ngaruka cyangwa se effects zishobora kuzanwa no gukoresha ibiyobyabwenge cyane. Icyambere ngira ngo mbere ko mugenzi wanjye akomeza, ibintu bigaragara cyangwa se bibi bikurikirana umuntu watangiye gukoresha ibiyobyabwenge, harimo kudasinzira, kubura ibitotsi, kubera ko byose ni ingaruka z'ubwonko budakora neza. Ugasanga ubuzi bitotsi, unaniwe gusinzira, nabyo ukajya ku miti yabyo, ubyumva. Ikindi ni iyo umuntu akoresha ibiyobyabwenge akenshi ntabwo akunda kugumana n'abantu, akunda kuba wenyine cyangwa kutisanzura no kwitinya, kubyumva. Kubera ko ngira ngo tugiye muri biology cyangwa muri ukuntu ubwonko bukora, iyo uyu musemburo wa dopamine, si umusemburo uyu nguyu, ibiyobyabwenge akenshi bya nikotine, bya cannabis, byose bikora ku bwonko, biragenda bikazana ibyishimo byinshi. Nuvuga ngo byexciting ubwonko cyangwa bistimulating ubwonko kugira ngo buzane ibyishimo byinshi. Uko dopamine yiyongera, uriya musemburo wa dopamine, hari undi witwa serotonin usanzwe utanga motivation, utanga kuba wabyuka ukumva nta kibazo ufite, utanga bisanzwe, noneho uragabanyuka. So ugasanga umuntu nta motivation afite, ugasanga umuntu nta byishimo afite, noneho no kuba wanezezwa no kuganira nanjye Pacifique kuko turi inshuti. Yego, kwa kuganira nanjye biri no bisanzwe, bizana umunezero, ugasanga ntibikigushimisha, kubera ko ubwonko bwamaze kumenyera ya misemburo izana ibyishimo byinshi kuruta bino bisanzwe ubwonko bwizanira. So ugasanga
kuko ukuntu Imana yaturemye, we are social animals, turi abantu babereyeho kubana, kubana, gusabana. Iyo bishize niki kindi umuntu yakora no kudependinga kuri ibyo biyobyabwenge. Kandi noneho umuntu wabaye addicted nta nubwo yita ku ngaruka z'ibyo biyobyabwenge bizamutera. So usanga umuntu yitinya agahunga, usanga afite agahinda gakabije. Ngira ngo hari n'uherutse kumbwira ati njyewe rwose iyo ntanyweye itabi mba mfite isesemi arimo aranarira, kuko yambwiraga uburyo atabasha kubireka. Abyumvishe. So ni ibintu nk'ibyo bigenda bihinduka, ugasanga no mu muryango wabaye igicibwa, nta motivation, nta ntego y'ubuzima ufite. ngira ngo Pacifique ashobora kongeraho kuri ibyo niba hari ikindi afite yavugaho. Abantu mujya mubona muri quartier ahora yasinze, agera ku rwego rw'uko bakajya bamuciraho imigani ngo yaca ahantu ziri akazihumuriza. Yavuga nayayubije ngahita asinda. Hariya ahantu rero aba yageze kuri rwa rwego birenga imitekerereze cyangwa se imbaraga z'ubwonko zo kugereranya cyangwa se byo gukontorora umuntu, bikarenga urugero. Inzoga zikaba nyinshi mu mubiri ku rwego rw'uko ahora yasinze. Ugasanga buri gihe ni umuntu udashobora kugira ikintu akora, ahora asusumira nk'umuntu w'umusaza kandi ari umuntu mutoya. Uwo muntu rero ntashobora kwiga, ntashobora gukora. Usanga ari ba bantu birirwa biruka bagenda basaba icupa, wampaye icupa, wampaye icupa, wampaye icupa. Ugasanga ubuzima bwe n'ubwo, ndetse ugasanga bapfa n'urupfu rw'amarabirira kubera ko urumva n'umuvuduko w'amaraso we ntabwo uri nomo kubera biriya biyobyabwenge. Ugasanga agize ibyitwa bya stroke cyangwa se indwara z'umutima cyane cyane n'umuvuduko w'amaraso. Ugasanga ibyo bintu rwose birabishe. Impamvu ugasanga umuntu ngo yapfiriye mu ntuza ngo munsi y'umukoki cyangwa se ngo yaryamye ahita apfa. Ibyo byose biba bituruka ngo yasinziriye. Kenshi usanga ari ingaruka cyane cyane kuri abantu babaswe n'ibiyobyabwenge, kubera ko umuvuduko w'amaraso wawe mwinshi, yagize stroke, indwara umutima wahagaze n'ibindi byinshi bishobora gutuma abura ubuzima. Tugiye kuri za cannabis cyangwa se urumogi ndetse na za heroine n'ubundi bwoko bwinshi bw'ibiyobyabwenge buri muri ubwo cyiciro cyangwa se kokayine, byo usanga bigera ku rwego rw'uko iyo abikoresheje cyane agera ku rwego rw'uko nababwiye adashobora kubaho atagikoresheje. Ntabwo bishoboka. Iyo atagikoresheje agira ingaruka mbi cyane zishobora no kumuteza ku rupfu. Tekereza kuba atagikoresheje akagira ingaruka, umubiri umera nabi, akaremba, kabiri ibyuya, akava amaraso ahantu hose haturuka, hari imyenge bitewe n'urugero agezeho yo kubikoresha. Amaso akavamo akamera nabi ku buryo yanapfa. Ariko umubonye nibwo wagira ubwoba. Biba biteye ubwoba cyane. Umubonye nibwo wagira ubwoba. Birumvikana ko ari ibintu biteye ubwoba cyane. Ni ibintu biba biteye ubwoba ku rwego rw'uko noneho twavuga n'ibindi. Urumva iyo atafite imitekerereze mizima, usanga ari babandi bishora mu buraya, bakajya mu buraya batanikingiye, nta gakingirizo bakoresheje, bakavana sida. Kandi iyo bimaze kuba byinshi nanone bimaze atangira yitakariza icyizere nk'uko mugenzi wanjye yabivuze. Gukumya kwitakariza icyizere akagira icyo bita agahinda gakabije. Kagahinda gakabije rero kubera ko nta n'umuntu umwakiriye kandi yarabaye nk'igicibwa ahantu hose, kuko aba yiba ibyo biyobyabwenge biba bihenze bimwe kugira ngo abibone ariba. Ugasanga ibintu byose by'igiciro mu nzu y'iwabo yarabimaze. Iyo amaze kubimara rero baramujugunya, bakumva ntibashaka no kuhagera. Iyo bimaze kugera ahantu hejuru rero kagenda gakabije katangira kumuganiriza ko yaniyambura ubuzima ko ntacyo amaze. Ugasanga rero bishobora kuba byamutera no kwiyahura. Ngira ngo wabyumvishije yuko inzira yo gukira ikoze iki irashoboka. Mu by'ukuri kuri iki kintu cyo kurwanya ibiyobyabwenge mubona kubirwanya no kubihashya, inzira zo kubirwanya uyu munsi yenda mwageranya ko bimaze kugera ku ruhe rugero? Murakoze.
ndabanza gushimira cyane inzego za leta, yego, cyane polisi y'igihugu ndetse na minisiteri y'urubyiruko ifatanyije n'izindi nzego zitandukanye n'imiryango itari iya leta. Usanga hashyizwe imbaraga nyinshi cyane mu bukangurambaga, aricyo kintu cyari gikenewe kugira ngo tuvane ikintu cya sinzi kunacyita mu cyane stigmatization, yego, kumva iyo pfunwe ryo kuvuga ibyo bintu kugira ngo ribashe gushiraho, abantu babashe kumva ko babivuga. Ubwo bukangurambaga bwarabaye kenshi mu masoko atandukanye, mu mahuriro y'abantu benshi, mu mashuri n'ahandi henshi. Ugasanga icyo kintu cyatanze umusaruro ukomeye, aha abanyarwanda batangiye kumva ko bashobora kubivugaho, ndetse n'umuntu ufite icyo kibazo ashobora no kukigaragaza ko agifite akaba yafashwa, ndetse n'uwagerageje akaba yavuga ati njye naragerageje gukoraho rimwe. Kuba ubushakashatsi bwarakozwe hakaboneka n'abo bantu bemera kujya muri ubwo bushakashatsi, nabyo ni intambwe ikomeye cyane. Bigaragaza ko turamutse dukomeje tugashyiramo imbaraga, iki kintu twakirwanya bigakunda. Ni byiza, biri kuganisha ahantu heza, ariko nanone abantu bakeneye gusobanukirwa ko umuntu hari impamvu nyinshi zishobora gutuma umuntu akoresha ibiyobyabwenge. Izo ngizo iyo umuntu amenye, mu kinyarwanda bavuga ko ibuye ryagaragaye riba ritakisha isuka. Hari inzira nyinshi bicamo kugira ngo umwana w'umuhungu cyangwa w'umukobwa abe yatangira gukoresha ibiyobyabwenge. Harimo ibintu tutajya duha agaciro nka parenting cyangwa se kurera, sibyo na kurera yarabikomojeho, ariko ubushakashatsi bugaragaza ko umubyeyi w'umugabo ari we ufominga emotional cyangwa psychological parts, ibiryo bw'amarangamutima n'imitekerereze y'umwana. Iyo abuze icyo kintu gisigara kirimo void cyangwa se empty, harimo ubusa. Ni ukuvuga ngo iyo bibuze usanga umwana akura yumva ari adakunzwe, atakiriwe muri sosiyete, afite rejection, bimwe bita low self esteem, poor self image, atiyumva, nta confidence yigirira, nta cyizere yifitiye. Ibyo ngibyo iyo bibuze ubishakira ahandi. Kenshi haba hari a lack, hari ikintu baba barabuze mu bwana bwabo, bakabishakisha ahandi. Haba hari icyuho kinini mu buzima bwe. Niyo mpamvu rwose natera courage ababyeyi gukora parenting as a career. Niba uri umudamu, niba uri umugabo, uvuga ngo kurera, kuba narahisemo kubyara ni ko kazi kanjye ka mbere. Babwire. Kubera ko umva Morene, ujyana umwana mu ishuri ryiza akiga akarangiza, ariko still akaba umujura. Ubyumvishe cyane rwose, cyangwa se akavamo umuyobozi utangaje rwose, ukora ibintu bitangaje. Wabyumvishe? Kubera ko emotional life cyangwa se psychological ntabwo umuntu yayitayeho, kandi akenshi niho biva. Ntabwo ubuzima bw'umuntu bupfa ageze hejuru, ahubwo bipfa mwiterura hahandi hasi. Ahangaha rero tusa nk'abagana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Inama mushobora kubwira abantu baduteze amatwi nonaha, akanya n'akanya. Rero inama twagira abantu nuko baza tugafatanya uru rugamba, kuko ntago ari urw'umuntu umwe. Dukeneye ubufasha bwanyu. Watanga inama, wagira inama, wadufasha kuri bagenzi bacu cyangwa se abaturanyi bawuzi bakoresha ibiyobyabwenge, wamwegera ukamuganiriza nk'uko twababwiye, ukamwereka urukundo, ukamuremamo icyizere ko bishoboka, ntumute hanze. Ndetse waba udafite n'ubwo bushobozi bwo kugira icyo wamwigisha bitewe wenda nuko udafite n'ubwo bumenyi, ukamutwegereza, ukamushishikariza kuba yaza akatwegera tukamufasha. Watanga ubushobozi bwawe, ukadutera inkunga nka Purpose Rwanda na Pharmacist Compassion Rwanda, ko ibikorwa byacu bikeneye amikoro kugira ngo mugere kuri benshi, kugira ngo tugere kuri benshi. Rwose buri muntu wese arakenewe, imiryango ndetse n'abantu abaterankunga batandukanye b'uburyo butandukanye.
bakaza tugafatanya urwo rugamba ndetse nkongera nkakomaza kuri ba bandi babicuruza basigeho rwose. hari amategeko abahana ni menshi, kuba hakatirwa ubuzima bwawe bwose wari uzi ko ugiye gukorera amafaranga ahubwo ukaburangiriza muri gereza n'umuryango usize nawo ukamererwa nabi, ni ikibazo. bagakwiye gutekereza kure bakabona ko hari ubundi buryo bwo kubaho atari ukwica abantu no kwangiza igihugu. urakoze cyane Pacifique. nanjye inama natanga ndongera mbisubiremo, cya mbere mbibutsa ko ububata bwose buterwa n'ibiyobyabwenge bwavurwa bugakira. dushaka ubufasha, niba hari umuntu uri iruhande rwawe uzi, mufashe, mushakirishije ubufasha, yageze ku rwego hatabasha kwihitiramo neza, mufashe umuhitiremo. ikindi babyeyi twige kurera, tuhabe, si byo se, tureke kuba busy cyane mu kazi. rwose ushobora kuba busy mu kazi ariko umwana wawe Imana yaguhaye you are responsible for that. ushinzwe uyu mwana kuruta uko wamujyana ku ishuri ryiza, ushinzwe ubuzima bwe buri emotional, mu marangamutima ndetse no mu mitekerereze. reka tuhabe, tube present. kandi nicyo tutavuzeho Maureen, buriya telefone nayo ishobora kuba addictive. niba telefone ushobora kuyikoresha ku buryo umwana wumva udashaka no guha umwana wawe attention, usibye n'ibyo wayiburaho umunsi umwe ukabura amahoro, ni ikiyobyabwenge, si byo se? ukabura telefone ukarara udasinziriye kubera ko utari kuri WhatsApp, that is an addiction. iyo ni indwara yafashe ubwonko. so ibyo byose tugomba kubirebaho tukagenda tubigenzura kugira ngo tutazisanga mu kibazo gikomeye cyane. icyanyuma nuko bitwara igihe, it takes time and consistency guhindura mentalities cyangwa se imyumvire y'abantu. niba utwumva ukaba ukoresha ikiyobyabwenge, cyangwa uri umubyeyi cyangwa uri inshuti ukaba ufite umuntu ukoresha ikiyobyabwenge, ukagerageza ukwezi kumwe bikanga, humura, it is a process. bitwara consistency. nk'uko kugira ngo ajye kugera kuri dependency byamujyanye igihe kirekire, niko bishobora kuzamujyana igihe kirekire gukira. bizadusaba kwihangana kugira ngo dufashe abantu bacu basubire mu buzima. ese kuntu tuba twumva twishimye, turi motivated, turi excited about the future, twishimye kubona ejo hacu hazaza, reka tugire ishyaka n'ishyari ngo ryiza kugira ngo abantu bacu nabo bagaruke kuri iyo level yo kubaho ubuzima bwiza ndetse kandi bubashimishije, ubuzima bw'intego. murakoze cyane. ubuzima bw'intego. reka mbashimire cyane mwebwe mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro. ikiganiro ni Papa's Rwanda, rero aho dukomeza kubana dusobanukirwa uburyo dushobora kurwanya ibiyobyabwenge ndetse no kubirandura burundu muri sosiyete nyarwanda. njyewe bagezagaho iki kiganiro ni Maureen Umwiza. reka mbabwire yuko tuzasubira ubutaha. Shalom.